Wow. Mu raho. Kandi mwiriwe. Nitwa Theoneste Niyanshuti. Umusesenguzi w'umupira w'amaguru mu Rwanda, muri Afurika ndetse n'ahandi hose ku isi. Nkaba nkunda n'umupira muri rusange, by'umwihariko football nk'umukino w'amaguru. Benshi bajya bibaza ko mu Rwanda amakipe akomeye cyangwa se azwi afite ibigwi, afite ibikombe, mpatse amakipe bavugamo APR ndetse na Rayon Sports, ikipe z'ubukombe koko hano mu Rwanda ugereranyije n'andi yose, kandi ugendeye ku midari cyangwa se ku mitsindo cyangwa se ku bikombe zagiye zisakuma hirya no hino ha mu Rwanda, mu karere nka Sekafa ndetse no ku ruhando rwa Afurika. Performance muri Champions League, performance muri CAF, Confederation Cup. Nibyo koko rero nanjye byatumye nimbika cyane kuri aya makipe, ariko by'umwihariko uyu munsi tugiye kwibaza ku ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga cy'ikasi imitutu nk'uko bayita, cyangwa se Gitinyiro, cyangwa se ikipe ya APR. Kuva yashingwa ishingiwe ku Murindi, yatanze challenge ku ikipe ya Rayon Sports, ku ikipe ya Kiyovu Sports nk'ikipe zayibanjirije. Kugeza maginga ya rero ikipe ya APR FC navuga ko iziyoboye mu bikombe cyase mu midari cyase mu mitsindo, aho imaze kuganya cyase gutsinda shampiyona zigera muri 20, ikaba iri mishaka 20, tutirengagije za Sekafa, tutirengagije performances muri Africans Cups cyase ku ruhando rwa Afurika. Bamwe bajya bibaza ngo mbese APR FC ku rwego rwayo ubu ngubu iriho rurashimishije? Bamwe baduta cyase bibaza ku mirokiritire yayo, buryo ki abakinnyi baguzwe batabasha kuyigeza aho izindi kipe zikomeye nka za Tupi, za Mazembe, za Mamelodi Sundowns, za Al Ahly, za Simba, za kukitahagera ifite ubushobozi buhagije. Usanga umutoza wa APR ahembwa akayabo k'amafaranga kurusha n'izo za Simba, za Yanga, za TP Mazembe, za ariko tukibaza tuti cyangwa se abakunzi bayo cyangwa se n'undi mukunzi w'umupira muri rusange baza ngo kwashye kubera iki idatsinda, kwe kitagera mu matsinda, kubera iki se n'ibyo bikombe itabitwara, gifite ubushobozi, ifite byose, nta kirarane, nta mutoza mwiza. Nibigera ku rugero rwo kuzana umutoza nka Petrovic ufite Champions League nyaburayi, ni ikipe ifite byose. Tubaza tuti ni iki gituma cyase n'iki kibura? Ubuyobozi n'abakinnyi ni iki kibazo? Nawe washyiraho question mark. Benshi bibaza ku mirokiritire cyase muri market transfer za APR, uburyo zikorwamo ko zaba zidasobanutse. Ni gute APR ishobora kuzana umukinnyi wakanyujijeho cyase wabiciye bigacika mu makipe, ariko ikaba yafata umwanzuro wo kumuzana
bisa nkaho ari muri kariyeri ye ya nyuma cyangwa se ari mu masaziro. Kadufata urugero nka Tadeo Engineer Ruwanga, umuhungu cyangwa se Ugandan Boys kina muri midfield cyangwa se mu kibuga hagati cyangwa se mwamba kibamba gikingira defense. Oh ya, kina nka gatandatu cyangwa se akaba yanakegezwe imbere. Tadeo Ruwanga yahoze ari umukinnyi ukomeye mu karere, tubizi twese, namwe murabizi, ukinnye mu makipe akomeye nka za Simba Sport Club muri Tanzania. Ariko ukibaza ngo umukinnyi wakanyujijeho muri Simba twabonaga bikageraho yuko imurekura, yamurekuye agifite ubushobozi, akabaza. Tadeo Ruwanga akimara kuva muri Simba Sport Club yerekeje mu ikipe ya Al Tassara muri Djibouti. Tekereza nawe urwego rwa Djibouti na shampiyona ya Djibouti, kabone nubwo baba bari mu nzira nziza ya development cyangwa se y'iterambere ry'umupira w'amaguru. Ese Tadeo Ruwanga ku rwego rwe rwiza rwo kwerekeza muri Al Tassara cyangwa ni kariyeri ye iba yageze ku musozi, uburyo cy'ubushobozi bwe butari ku rwego rwo kuba yajya mu ikipe nka Yanga n'izindi zamurwanira zitari kuri level ya Djibouti? Bigeraho na ikipe ya Al Tassara imurekura, yamurekuye ashoboye, cyangwa Ugandan Boys kabaraga kashizemo? Kwibaza ngo ikipe ikomeye mu Rwanda, ikipe muri za 2003 na 2004 yari iyoboye akarere mu bakinnyi beza mu gutsinda, muribuka za Tete Mazembe zaririye ibitego i Kigali, aperi ya Bakikwe Pomusowe, aperi ya Victor Nyerenda, aperi ya Papi Fati, peri ya Sereman, wigeranye na peri ya Tadeo Ruwanga wirukanywe na Al Tassara, gihugu kiri mu bya nyuma muri Afurika ku isi, ushyiraho question mark. Tuzagenda tubiga ko ku minsi igenda iza, yari intangiriro. Mwakoze kudukurikira no kudukunda, hari byinshi byiza, hari ubushakashatsi bwimbitse ku makipe mpatse amakipe APR Rayon Sports, twatangiranye na APR, turayigarukaho mu masaha ari imbere. Tuzava tujye ku ikipe ya Rayon Sports kugira ngo twese dufatanyirize hamwe mu kubona ibyishimo. Siporo n'umupira ni umukino, ni siporo izana ibyishimo mu bantu, ni umuti. Mwakoze rero, yari Theoneste Niyonshuti, Imana igumye ibahe umugisha. Musante sana.